Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Kunzi wa radiyo inkingi ndabasuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Turi ku cyumweru ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu. Mwese mbifurije Pentecoste nziza. Muri studio za radiyo inkingi ku murongo nahamagaye General Emmanuel Habyarimana. General Emmanuel Habyarimana aba hariya mu Busuwisi. General Habyarimana rero ngira ngo muramumenyereye, n'ubwa mbere avugiye kuri radiyo inkingi, ariko muzi ko General Habyarimana yize amashuri ahanitse mu byerekeye ibya gisirikare, akaba ari BEM, bita BEM Brevet d'Etat Major, ndetse naho agereye inaha mu Burayi avuye mu Rwanda yakoze doctorat, no kuvuga impamyabushobozi y'ikirenga mu byerekeranye n'umutekano ndetse n'iby'ingabo, akaba yarayikoreye muri Université ya Lyon. General Habyarimana wiriwe. Musabyimana Gaspard ndakuramukije, ndamukije n'abumva radiyo inkingi, arabayumva ubu ari n'abazatwumva mu minsi iri imbere. Ndagira ngo kandi ngushimire kuba wantumiye kugira ngo tugire ibyo tuganira kuri radiyo inkingi. Murakoze. Urakoze General Habyarimana. Nagutumiye kubera ko nyine mu buhanga nari maze kuvuga, mu buhanga ufite bwo kureba ibyerekeranye na za strategie z'abasirikare, nkuko wabikozemo impamyabushobozi ari zo mu gisirikare ndetse ari no muri za universite zikomeye. Nagira ngo nkubaze, nge mpora mfite ikibazo, Kagame iyo umurebye yigize kagarara muri kariya karere k'ibiyaga bigari, ndetse usanga Kongo rwose yaragize agatobero. Ariko nkagira ngo nkibaza ni Kagame, wowe wigeze no kumumenya, wiga n'ibintu bya gisirikare ndetse n'ibintu byo kureba kure muri urwo rwego, buriya Kagame ubona imbaraga n'umuhate abikura he, abiterwa n'iki? Urakoze Musabyimana kumbaza icyo kibazo. Ni ikibazo cyiza kandi abanyarwanda ndetse n'abatuye akarere ndetse na Afurika yose basigaye bibaza, bakavuga bati ko tujya kumva tukumva ngo Kagame yateye muri Kongo, tukumva ngo Kagame yagabye ibitero i Burundi, tukumva ngo yavuze ko perezida wa Tanzania atazamenya aho bahurira, agakubitwa n'inkuba, akafunga imipaka, akayogoza Uganda, akoherezayo abantu bakicaho n'abantu. Kongo nk'uko bivugwa yagize agatobero. Ariko uretse n'ibi bihugu byo mu biyaga bigari gusa, urumva ko avugwa muri za Repubulika Centrafrique hariya hakurya ya Kongo, avugwa muri za Congo Brazzaville, avugwa muri za Cameroon, avugwa muri za nta hantu hatavugwa mu bihugu byose bya Afurika ndetse n'ahandi. Rero buriya ubuhangange afite, kandi abanyarwanda twese turamuzi, tuzi ko ari umunyarwanda, tuzi ababyeyi be, tuzi uko yakuze ari mu Buganda n'uko yazamutse. Ubundi nta buhangange buruta ubw'abandi banyarwanda yakagombye kuba afite. No muri biriya bya gisirikare batangira na FPR, abari bafite ubuhangange kumurusha nibo bari benshi, barimo ba Gisa Rwigema, barimo ba Bunyenyezi, barimo babahingana n'abandi benshi. Ariko ubuhangange bwe nk'uko bimbajije, ngira ngo nta bantu benshi bamaze kubimenya, nuko ibyo Kagame akora byose ari umukozi nk'abandi bakozi. Ni ukuvuga ko Kagame ari muri gahunda nshya y'ibihugu bya mpatse ibihugu, cyane cyane ni umukozi wa biriya bihugu bya mpatse ibihugu. Mbese nicyo ushaka kuvuga? Nicyo nshaka kuvuga, kuko biriya ibihugu by'ibihangange ku isi, tukavuga nka Amerika, tukavuga Ubwongereza, tukavuga za Canada, tukavuga Israel, noneho n'iriya miryango mpuzamahanga bita za multinational n'imiryango ya za ONU yose. Ibyo bintu byose kuva intambara ya kabiri y'isi yarangira byahinduye imikorere kugira ngo zigarurire ibihugu, bigarurire ibihugu, bampatse ibihugu. Bahinduye imikorere kubera ko urabizi neza, mbona amateka uko byandika byinshi ubizi cyane kandi bifitiye abanyarwanda akamaro. Urabona ko nyuma y'iriya nama yabereye muri Berlin
mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane na gatanu, abazungu bo muri Buraya ntawe babajije baragiye bagabagabana igihugu cya Afurika, Afurika barayigabagabana, bamwe bati tuzatwara iki gice, abandi iki. Icyo gihe ntacyo bikangaga, bari bafite intwaro, bafite n'ubushobozi bwose, baraje baje muri Afurika barayiyogoza, barayikoloniza, ubukungu barabutwara, abantu baricwa muri Kongo mu bukoloni bakora imirimo ikomeye, bakubitwa, nta byabo bakigira, ubutaka bwo barabwigaruriye byose. Ubwo buryo bw'intambara rero bwo gukoloniza kuva icyo gihe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na gatanu, nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, uhereye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatanu, ibihugu byari bitsinze intambara byarimo Amerika, niyo yari ku isonga. Buriya n'Ubwongereza nibwo bwari bwarageje guhangana na Hitler, ku buryo Hitler atigeze ahagera. Ubwo rero nabwo twavuga ko bwari butsinze intambara. Hariho ibihugu byagendaga biri uruhande rwa Amerika, ndashaka kuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Canada, Australia ndetse na Israel, ibyo byose nabyo byari bitsinze intambara. Hariho ku rundi ruhande ibindi bihugu nka Rusiya, Ubushinwa bya gikomuniste, nabyo byari bitsinze intambara. Ariko ibyo bihugu byose ntabwo byagiraga ibihugu bikolonije muri Afurika, kandi byari bimaze kugaragara ko ibyo bihugu muri Afurika hari ubukungu bwinshi, dore ko na bombe bateye Hiroshima na Nagasaki yari yarakozwe muri uranium yavuye muri Kongo. Bamaze kubona ko hari ubukungu wari mu butaka, ko Afurika yera ihinga buri gihe, itagira sezo, itagira hiver na ete. Bari bamaze kubona ko ifite ibintu byo mu butaka byinshi, harimo na peteroli, noneho n'amabuye y'agaciro akomeye cyane. Ikindi rero bari bamaze kubona ko Afurika ari igihugu igizwe n'ibihugu byiza, ibiyaga, imigezi, Congo Nile n'ibindi bintu byiza bitatse Afurika byinshi. Ubwo rero baravuze ati kugira ngo ibihugu byatsinzwe nk'Ubufaransa, nk'Ububirigi, nk'iki bikomeze bikolonize za Portugal na za Espagne, bikomeze bikolonize biriya bihugu, ntabwo dushobora kubyemera. Nibwo nigeze kubiganiraho, baje gufata muri Loni bashingaho uyu mutwe ushinzwe kuvanaho ubukoloni vuba kandi muri Afurika, mu bihugu bya Afurika. Ariko ubu ndavuga Afurika kuko niyo turi kuvuga ubu. Ntabwo ari uko bari bakunze Afurika, ntabwo ari uko bari bakunze Afurika y'ibiyaga bigari, kwari ukugira ngo ibyo bihugu bive mu bukoloni, noneho nabo babigiremo uruhare, bagende bajeyo, bajye gukorayo imishinga, bajye gufatayo ubukungu kandi bisanzure. Ubukoloni bwagiye buvaho koko muri za 60 bwari busa nk'ubwarangiye, ariko burangira bo niho batangiye guhimba izindi gahunda, indi strategy. Baravuga ati ntabwo tuzaje ngo tuye nk'uko byagenze nyuma y'iriya conference ya Berlin, ahubwo noneho duhindure, tuze dushaka abene igihugu, Abanyafurika ubwabo, tubahitemo, tubaforume, tubazi, hanyuma abo ari bo baje kudufatira ibihugu. Ubwo ngarutse kuri Afurika nyine y'ibiyaga bigari cyangwa Congo Nile, aho ibyo bintu babitangirije muri Uganda na Sudani, mu karere kacu. Icyo bagomba gukora cya mbere kwari ukureba bati turashaka abantu bazakora gahunda yacu, bakadukorera intambara, bagafata ibihugu. Bashatse muri Uganda baguye kuri Museveni, ariko kandi babona Museveni ashobora kugira influence cyangwa se agafatanya n'impunzi z'Abanyarwanda zari muri Uganda, ndetse bundi bakazashakiraho n'iziri ahandi. Nibwo rero babyize neza. Uzi ko buriya Alison Delforge ni umunyamerika wari waraje wakoze teze ya doctora ku bihugu by'ibiyaga bigari, ariko cyane cyane ku Rwanda. Yari azi rero ko ibihugu biteye. Ubwo niwe watanze amanama muri leta ya guverinoma ya Amerika, barabyiga neza, baravuga ati dushaka umuntu w'umututsi, dore ko na Museveni ari we, akandi noneho agafatanya n'abandi batutsi bari mu buhungiro, cyane cyane abatutsi bahoze ku ngoma,
barakaye kubera ko bashaka kwisubiraho kandi barakariye babavanyeho. Ubwo icyo gihe tuzaba tubonye urwitwazo kandi uwo muntu azadufasha kuko ntazatinya gukora ibyo tumushakira. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, uwo mututsi ntazigera agira icyo atubaza adutwara kuko bizaba bigaragara ko ari twebwe tumushyigikiye, ko tudahari nta ngufu yagira. Niko bahisemo rero Kagame, bari bamwize baravuga ati ntituzashaka umuntu usobanukiwe cyane mu byerekeye amasomo, amateka n'ibindi byinshi bya gihanga, tuzashaka umuntu uzakomeza kugira iyo complex ko atumva ibintu. Baravuga ati yisi imyaka. General Habyarimana, ndashaka kuguhagarika gatoya ngo nkubaze ibyo bintu uravuga, ni ukuvuga ko umuntu yabibonera gihamya ko habayeho icyo umuntu yakwita iteganywa ubushakashatsi cyangwa za etude, nkuko uvuze uti Harrison de Forge niwe wabigizemo uruhare. Ese hari documentation, hari za gihamya mu bushakashatsi wakoze wenda ukora iriya mpamyabushobozi ihanitse muri za universite wagiye uko ku mpapuro nk'izo ngizo wenda zabaye declassifiye zikerekanwa? Ubuhamya burahari, ni uko ngiye kuzanamo ibya politike. Ngira ngo mwasomye memorandum twize kwandika muri partenariat y'intwari dusobanura imvu n'imvano, amavu n'amavuko y'iriya ntambara yabaye yo mu biyaga bigari. Twavuzemo ibimenyetso byose, za dokima zose, inama zagiye ziba, byose bikubiye muri iyo memorandum. Ubwo nuyishaka uzongera uyibone kuko iri ku mbuga kuri internet uzabibona. Twarabukoze buhagije, twavuganye n'Abaganda, twavuganye n'abantu muri Tanzania, abashakashatsi baho, ndetse n'Abanyamerika n'Abongereza, bose barabivuga, byanditswe henshi kandi amateka arabyerekana ku buryo butaziguye. Rero ibyo bifite gihamya. Ibindi kuvuga ni mu ncamake, ariko umuntu afite igihe yabivuga byinshi uko byagenze neza umurongo ku wundi. Icyo nzi cyanditse General Habyarimana, muri ibyo wavuze nyine ko bagiye bashaka abantu bamatse ibihugu bo kugurisha ibihugu byabo. Nzi ko mu bitabo byinshi bavuga ko Mobutu yari umukozi wa CIA, ririya shami ry'iperereza ry'Abanyamerika. Ibyo byo nabisomye ahantu henshi. Na Kagame se niko byaba bimeze? Na Kagame niko byari bimeze. None se intambara ije gutangira, ntuzi ko bamuhamagaye muri Amerika kugira ngo bamuhe nyine amategeko n'ibintu uko bizagenda, bakavuga ngo agiye kwiga, ngo ari umu officier w'Umuganda. Nabyo urumva byari clandestin, ariko ikizwi cyo nuko muri Amerika icyo gihe yagiyeyo, intambara igahita itangira, agahita agaruka. Yari amaze y'amezi 2 cyangwa 3 gusa. Ariko rero icyari kimujanye si ukwiga, yarajanywe no kugira ngo bamuhe amategeko ku buryo butaziguye, bamubwire n'ibyo bazakorana byose na gahunda uko ingana. Nicyo ngicyo cyari kimujanye. Urumva rero biragaragara ko n'intambara yo mu Buganda uko bayikoze, ntabwo bayikoze Museveni ngo agera ahantu akura intwaro zikabije ziruta iza leta. Wabonaga ko bajya gusinya amasezerano bakamugira nka ministre wa defense akabyanga, akagira ate. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri rero ni uko muri zo ntambara zose wabonagamo Abanyamerika bakabita ba expert, bakabita abantu ba observateur, ariko ukabona bafite uruhare runini mu byerekeye mu miyoborere y'intambara, ariko bihishe bari inyuma y'abandi bantu babene igihugu. Ubwo rero nibyo navugaga. Kagame bamaze kumutoranya, bamaze kumuha amabwiriza, ubwo yarabonye icyo bita mu Gifaransa faveur, akavuga ati wowe urabizi barabamatse ibihugu by'ibihangange, iyo bashaka gufata ubutaka ibihugu, ntabwo baba bashaka gufata ubutaka, ariko nabo bashaka gusangamo abantu. Uzakora ku buryo abantu benshi bapfa uko ubishaka kose. Icyo dushaka ni uko uzagera mu Rwanda ukagira ubutegetsi buhamye, tuzabigufashamo muri diplomasi, mu biki byose, ariko noneho numara ushinga ingabo zihamye tubigufashemo, hanyuma dukomeze mission. Ariko porogaramu yabo bari barayimubwiye bati icya mbere kwari Uganda na Sudani, bari bamaze kubikora. Sudani yo ntiyari yakarangiye. Icya kabiri kwari ukuza mu Rwanda bagafata ubutegetsi, ubwo bakabegereye Kongo ndetse n'u Burundi bakabujagajaga naho bakabufata. Ariko General Habyarimana, ndagira ngo aho ngaho wenda nkubaza ikibazo n'abadukurikiye bagira. Ntuza Kagame bamaze kumuha ayo mabwiriza bakamubwira bati
uzakora ucyangira ngo nibyo wari urimo urabikomeza ni ukuvuga ko mbese Rwigema niwe wari washoje intambara ari we kizigenza Kagame nta kuntu yari kuza ari we wahawe amabwiriza ngo bategekane bisobanura buri rupfu rwa Rwigema ubivuze neza rwose kuko Rwigema babonaga adafite amatwara yo kuba yakora nk'ibyo Kagame yakoze byo kwica abantu byo gukomeza akaje no mu bindi bihugu yari umuntu ucisha mu gaciro yaravuga ati dutashye no mu Rwanda twagenda tugafatanya n'abandi banyarwanda tukanakorana n'abandi banyarwanda kandi tukabana neza n'ibindi bihugu ni kimwe n'abari Bayingana ndetse bamwe bavuga yuko nk'abayingana bashaka ko icyo bashaka wenda ikindi cyo ku ruhande cyari kubera ikibazo abanyarwanda ariko bari kukiga bo bavuga ko bashaka kugarura ubwami ariko ubwami bugendera kuri constitution ariko ibyerekeye kuvuga ko kwica abantu bakabamaraho bakakomeza n'ahandi bakabana n'ibindi bihugu abo bose ntibabyemeraga kandi uzi ko Bayingana bari abantu bize b'abadokiteri bakomeye kandi bari bazi ibya gisirikare Rwigema yari akunzwe n'abantu bose baravuga ati ngende umututsi koko nabaye hanze ariko icyo nshaka ni ukugaruka mu gihugu nkakorana n'abandi Kagame rero ubwo bamaze kubona ari uko bimeze intambara koko barayitangiza ariko bo bayitangizaga muri context yo kugira ngo bagaruke mu Rwanda mu gihugu cyababyaye ariko iriya porogaramu y'abamatsi bihugu ntabwo bo bari bayizi uko bigaragara uko amateka byerekana yari izwi na Museveni birumvikana na Kagame n'abandi bantu bakeya batari benshi cyane bari ku ruhande rwa Kagame ngira ngo hari aho ngaho ndahashubisha nakomeza urakoze cyane allo ndakumva urakoze cyane rwose ndumva birimo bisobanuka mbese twafata ko Kagame ari igikoresho cya matsi bihugu kuva bigitangira bategura iriya ntambara nkuko kandi koko iyo urebye ukuboko kw'abanyamerika muri iriya ntambara ni kunini kuko uriya Colonel Serubuga aherutse kwandika igitabo aravuga ati igihe papa yazaga mu Rwanda muri 90 arya si muri 90 yaje 90 we mbere yo kuza rero ngo hasigaye nk'iminsi mike General Vukovic umunyamerika ngo yaraje abwira Serubuga wari chef d'état major ati nje kukureba kubera ko hari abantu bagiye kubatera atariko twababujije kugira ngo papa manze asura u Rwanda abone ubugenda atariko namara kugenda bazabatera urumva rero abanyamerika bamugani bari barabiteguye byose General Habyarimana bari barabiteguye ariko urabona nacyagiye Museveni yasuraga u Rwanda ngira ngo ni 1989 mbere yaho gato ari Butare avuga disikuru ndetse kubera ko yashakaga no kwibyubura ati nta uzatera u Rwanda aturutse mu Buganda kandi icyo gihe muri za 1989 bari barangije gutegura intambara kera rwose ariko nyuma arangije aravuga ngo mu bintu bisa nk'urwenya aravuga ati some people are ignorant in politics ngo abantu bamwe ngo nabaswa kandi abwira mugenzi we muri politiki arongera abaza ikibazo abaravuga ngo numenye Eshagama nguza amaraso icyari cyo ngo numenye Rweziringa donc urumva ko ni nkaho yamubwiye ati arega wowe nubwo utabyumva n'ubuze tutazatera duturutse i Buganda ariko ndakumenyesha yuko hagiye kumeneka amaraso kandi za Rwiziringa no abantu biziringa wonye ko n'intuza shakari bayita guki mu kinyarwanda amasega ingunzu n'amasenga byose none rero iyo agiye gufata ikindi gisimba aza ari nka 50 akagizenguruka imwe kazireba imbere nk'intare tuvuge intare yakwiruka yahuma nako ni baruguhuma imkisahari intare nayo yatontoma ishakari isega riri imbere yayo ikiruka yamemera nk'ijya kwisanga iziri inyuma zigakurura imirizo zigasimbuka yihiraho inyuma zikayiruma noneho ikongera ikagaruka ntibone uko ikurikirana niyo y'imbere bigakomeza gutyo kugeza iyi ntare rangi inaniriwe ikiruka ikava muri ako gace none rero ndibwira yuko nibyambwiraga kwiziringa nyine ati numenya Rwiziringa ati ntabwo uzabivamo none urabona ko ni ibintu n'ibimenyetso by'ibihe wa mugani wa yandirimbo byabwiraga Perezida Habyarimana ko byanze bikunze intambara izabaho kandi izabikomeye
we bari babizi, uzi ko abanyamerika na kera bigeze gushaka kuza mu Rwanda ku bwa Kayibanda ngo bubake base militaire n'ikibuga cy'indege mu Bugesera. Kayibanda akabyanga, ubwo na Perezida Habyarimana nyuma ntiyabyemeye. Ubwo rero bashakaga kugira ngo banyure kuri Kagame bashyire neza porogaramu zabo mu ntuza mu ngiro. Nibyo ngibyo rero, ibyo rero Kagame amaje kubona ko bamufashe gufata u Rwanda. Kagame mu by'ukuri intwaro yari kugira kuvuga ngo dati impunzi zashaka gutaha, byo nibyo simbyanze, ariko intwaro bari kugira mu by'ukuri ari impunzi gusa zo kugira ngo batere baze mu Rwanda barufate batsinde ingabo, ntazo bari kubona. Iyo iriya ntambara yo kwinjira mu Rwanda ngiye nari kuri tere, abaje mbere nabo nyine twakubitanye nabo, harimo Abaganda, amabato y'Abaganda, harimo amabato yo muri Somalia, harimo yo muri Eritrea na Ethiopia, ndetse bivangitiranye. Urumva ko ni ibintu byari byarateguwe kandi bifitemo biriya bihugu by'amasi, ibihugu bifitemo uruhare rukomeye. Ntabwo bari bafite imbaraga ku bwabo gusa zo kuza ngo bafate u Rwanda. Ikimenyimenyi nuko nubwo byagenze gutyo icyatumye mu mpera zo kwa 10 1990 badasubizwa inyuma. Ikerekana ko batari bakugiza ngufu, ariko nyuma baragiye none intwaro bazana izindi nyinshi, bazana abandi bamercenary benshi, baritegura barakomeza kugeza igihe bagiriye intwaro zikubye inshuro 100 hari za leta y'u Rwanda. Ni icyo ngicyo nuko Kagame yabonye ko rero amaje kugeraho, uretse ko si ibyo Kagame yiboneraga, yari porogaramu ashyira mu bikorwa na n'ubu. None se General Habyarimana ko Kagame nyine ari kagarara akabashyigikiwe, ibihugu byose bikaba yarabidurumbanije, ari imipaka y'Ubuganda no biracyafunze, umuntu ufunga umupaka w'igihugu n'ikindi, kandi wa mugani burya urumva Abagande ni nka se, Museveni ni nkaza, ariko yaragiye aramuzambya. Kongo nayo yarayitera, Tanzania nayo nuko, Burundi bwo sinavuga. None wowe mu bushishozi bwawe n'ubuhanga ufite muri ibi by'intambara, ubona biriya bintu bizarangira bite? Niki cyamuhagarika buriya? Biriya bintu kugira ngo uvuge uko bizarangira, nicyo gituma nk'ubu turi kuganira tukavuga ko mu by'ukuri Abanyarwanda, Abarundi, Abanyekongo, abantu turwana nabo ntabwo ari ba Kagame. Ba Kagame ni ibikoresho. Rero nkibwira yuko icya mbere kizatuma wenda bihinduka nuko abantu nk'amwe mu batangazamakuru, abashakashatsi batangiye kuvuga neza ibintu uko biteye ku mugaragaro, kuko bari abantu nabo Abanyamerika, Abongereza, Israeli, nubwo bakora biriya bwose, ariko bakunda ko ibintu bikorwa ntawe ubimenye kandi ngo bivugwe. Icyo ni icya mbere, ni intwaro ya mbere ikomeye. Mbwira abantu b'Abanyarwanda n'abandi bantu bose bo mu biyaga bigari, ni ukumenya iyo gahunda bakayamagana, bakayivuga nko ku maradiyo nk'uko tubivuga. Iyo bibaye gutyo baravuga ati ibihugu byacu, abaturage bacu babimenye, nibabibona bazatangira kutubaza ibibazo. Epi n'Abanyarwanda kandi nabo basobanukirwe, n'Abarundi, n'Abagande, n'Abanyekongo. Iyo niyo ntwaro ya mbere ikomeye. Ikindi rero gikomeye ni uko Abanyarwanda urabona ko gahunda yabo yo gukoresha ba Kagame, intwaro ya mbere ni ugucamo abantu ibice, bakabateranya, bagashamirana, bakarwana, mbese bakagukura intambara batazi ibyo ari byo, ariko mu by'ukuri bakorera abampatsi ibihugu ko nabe n'igihugu bicana, n'Abanyarwanda bicana hagati yabo, n'Abarundi n'Abanyarwanda bicana nabo, aho gufatanya ngo bakore nka CPGR, kuko ibintu nk'ibi bibatera ubwoba, cyangwa Eastern Africa ikomere. Urabona ko bitangiye gushwanyuka, ko ntibashaka ko abene igihugu bafatanya, bagira umugambi umwe, ntibashaka ko ibihugu by'ibumbira hamwe bigafatanya, kuko bazi ko batabona izindi ngufu. Icyo rero ni ikindi gikomeye kigomba kwigishwa abantu batuye mu Rwanda, batuye i Burundi, batuye Abarundi bo nabonye batangiye kubikora neza, ariko urabona nk'iriya Kongo duturanye ntabwo bari mu icyo bita muri anthropie politique. Ubundi anthropie ni ijambo rya physique, ariko no muri politique barivuga makaduruvayo.
akaduruvayo kageze ku rwego rwo hejuru. Nibyo rero bashaka ko bibaho, ubundi abantu bakaza bapfa bishwa n'indwara, bagwa mu masasu, bityo abamungana, noneho igihugu kigasigara kirimo ubusa kikagera. Rero icya kabiri cyakorwa ni uko abantu basobanukirwa bakatangira kuvuga bati tugomba gufatanya, dore umwanzi wacu ni uriya, Kagame ni igikoresho. Ikindi rero nanone wenda kizagira akamaro ni ukumenya guhitamo abantu b'Abanyarwanda, ari abari hanze, ari abari hehe, n'Abarundi n'Abanyekongo, bakamenya neza dinamike geopolitique. Ubu ngubu bari Abanyamerika, bari Abongereza, Abayisiraheli n'abandi bakorana, Canada na Australia, mbere bari bafite un groupe monopolaire itegeka isi presque yonyine ivuga, kuko nyuma ya mur ya Berlin imaze gusenywa, urabona Rusiya yaguye hasi, Abashinwa nabo birabayobera, ariko ubu bagize igihe cyo kugira ngo bongere bagarure ubuyanja, bongere bisuzume, bongere bashake guharanira ko nabo ari bihanganye. Ibyo rero nibyo bituma iyo binjiye mu gihugu nka Congo cyangwa mu Rwanda, ubona bari abazungu, bari abantu bo muri Occident, les anglo-saxons, batangira kugira ubwoba bagasakuza. Ibyo rero bikubitiyeho nuko abenegihugu bo muri karere k'ibiyaga bigari bavuze bati none dushobora kwemera ibi bintu byo gukoroniza ku buryo bushasha, kandi ariko aribwo bubi kurusha n'ubwa mbere, ntitubyemera. Noneho bakareba ukuntu bafatanya na biriya bihugu bindi, nabyo ariko bitondera ko nabyo bishobora kuza bigakora nk'amazi ibihugu bigakora nabo nk'uko bariya bakora, ariko nibura icyo gihe haba icyo bita equilibre de force. Ni ukuvuga ko abatuye igihugu, bene igihugu bashobora guhangana na bariya baba baratoranyije ngo babakorere ba Kagame n'abandi n'imbaraga zabo, noneho bagatinya bati ubwo bakoranye na bariya bandi bibihangange nabo, ati ntabwo twashobora gukora neza ibyo twashakaga. Ndumva uburyo nyakuri ari ubwo ngubwo bwo kwiga neza situation, iyo abantu bamaze kuyimenya icyo cyararangiye, hanyuma rero bagapanga ukuntu bashyira ingufu hamwe. Birakomeye ukurikije nk'amateka y'akarere nk'u Rwanda nirwo tuvuga ubu, ariko ni ibintu tugomba kunyuramo byanze bikunze n'inkonturo nabo. Ese uratekereza ko iriya nama mumaze gukora General Habyarimana muri weekend ishize, nabonye nawe wari muri iyo nama y'amashyaka n'imiryango ikorera hamwe, ese umuntu yavuga ko ari ibyo bitangiye? Nge niko nabivuga, nzi ko biruhije, nzi ko nabonye n'abantu bamwe na bamwe bavuga bati ibyo bintu ntabwo ari bikoze, ntabwo ari byo, ariko kuri ngewe icyangombwa ni uko abantu bahuriye hamwe, amashyaka menshi atandukanye, imiryango itavuga rumwe na leta kandi ya gisivile, n'abandi bantu ku giti cyabo, bakaza bagashobora kuvugana ubwabyo. Niyo cyaba icyo gusa bakoze uwo munsi. Mwari mwateranye muri 50 hafi 60? Hafi 60. Urumva ni abantu benshi bahagarariye imitwe ya za organisation rwandaise ni na parti politique rwandais, ngo zari zirenze 30. Kandi uzabirebe nicyo gituma bene ibyo bitera ubwoba, ari nabo banyamahanga tuvuga barabikurikirana buriya, ari na Kagame ubwe ku giti cye. Ibya bindi yavuze ngo imbwa ngo isho ry'imbwa ntiribaho, aravuga ati ku mazi rishobora kubaho. Donc urumva rero niyo nzira ikomeye yatuma buriya buhangange bwa Kagame bwo gutoba akarere, gutoba u Rwanda, gutoba Burundi, gushaka gutoba Tanzania, gushaka gutoba Congo n'ahandi hose, yagera akavuga ati manza hari bitangiye kugira iherezo. Urakoze General Habyarimana, ndagira ngo twanzure ku kabazo ushaka kukubaza. Kagame waramubonye, mwaraganiriye, wenda si igihe kirekire ariko mwamaranye nk'umwaka umwe cyangwa ibiri. Ese Kagame kugira ngo Abanyamerika bamuhitemo, bari bazi ko afite buriya bugome, ko afite ndavuga ko bari baramusomyemo mu mutwe psychologiquement, ko ari umuntu ushobora gukora kariya kazi ko kwica, karimbura? Sinzi uko wamubonye, ubona ari umuntu bari barahisemo kuko bakurikije imico ye isa naho itagira scrupule mu kwica abantu, idatinya kwica abantu?
urakoze icyo ni ikibazo mu by'ukuri fondamental. Gukorana twarakoranye nta nubwo ari umwaka umwe si ibiri ni myinshi. Icyo nigeze no kubivuga ubushize, Kagame ni umuntu ufite ambivalent, ufite de doublement de personnalité, abize psychologie barumva icyo bivuga, kandi muri kamere. Donc Kagame mushobora kuvugana mwicaranye ugasanga ari umuntu nk'abandi bose ndetse umuntu mwiza, mugakorana inama mugafata ibyemezo ugasanga bifite ishingiro. Ariko ikibazo cye ni uko mumara gukora iyo nama akanyura hasi, akanyura inyuma akabwira uwo bakorana bati biriya twavuze ntacyo bivuze mu byihorere. Urumva iyo ni karagiteri ya mbere kandi barayizi nayo bayimuziho. Icya kabiri ni uko atagira scrupule ku buryo ubwo ari bwo bwose bwo kugira ngo ahitane umuntu avuga ko yamuhagarara mu nzira akamubuza kuba icyamamare kujya kuri table d'honneur. Ibyo nabyo niko ameze. Icya gatatu ni umuntu uri mu mateka, yitwara nk'aho ari igikomangoma kandi avuga ko yaremewe gutegeka kubera ko ngo ari mwene wabo, ari umwega wo ibindi sinse n'ibigenye neza ibikurikiraho. Ni umwega kandi ngo ko ufitanye amasano n'abagicanda n'abandi. Ni umwega wo kwa Bakanjogera bava kwa Bakanjogera. Uvuze na Kanjogera ndavuga nti nawe uzi ko wasaga bavuga ko yahagurukiraga ku bitambuga n'inkota n'iki. Urumva n'ibyo bishobora kuba biri no mu maraso. Rero abantu bayize amateka nk'ubona hoze mubwira Alison Delforge wakoze doctora yiga ku bwami bw'u Rwanda uhereye ku bwa Rwabugiri cyangwa mbere yaho gato, bo bari bazi situation ye, evolution sociale ye, son état psychologique, bari bazi ko yahunze, bari bazi situation yabari birabikomangoma byo muri Unare byagiye hanze bivuga yuko byo bidashobora kuba mu Rwanda bitegekwa n'abantu b'abahutu, bakavuga bati tuzakomeza turi hanze kugeza igihe tuzagarukira tugafata ubutegetsi kuko Imana niko yabitegetse, niko yabiremye. Urumva rero iriya parti Unare ari nayo yaje guhindukana ikaza kuvamo FPR. Nabo ngabo bari bafite icyo gitekerezo, ideology yuko ko ari bagomba gutegeka u Rwanda. Ibyo rero abanyamerika bari babizi, kuko bamwira guti ese wabonaga akwiye gukora ibintu nk'ibyo, yabikora kuko ibyo byose nubwo ari umwega nubwo ari igikomangoma, ngira ngo na Rucucu yabayeho kubera ubwo, kandi kibigaragaza ko ari de doublement de personnalité. Yaravuga ngo rwose ngo yarazi ko Rwigema azapfa, kandi sineza uko yamwishe ko nabwo gahunda yo kumwicana ari we wayikoze. Donc icyo yerekana icyo avuga si cyo ari cyo, de doublement de personnalité. Bari babizi rero bari abazungu bose bakavuga bati uyu niwe muntu rumyeze ndike wo kugira ngo adukorere ibyo dushaka, kuko afite za ambition zitari nziza bien sûr, afite karagiteri imeze itya, afite amateka ameze atya. Bari bamuhisemo babizi kandi bahisemo neza. Arega uko nkumva General Habyarimana Kagame aracyafite iminsi myinshi imbere. Oya ntabwo navuga ko nge sinabyemeza gutyo, kuko nuko maje kubikubwira bari abazungu ntabwo bigeze batekereza na rimwe ko hazaboneka abantu bo kusesengura neza iriya gahunda yabo yo gukoresha icyo bita guerre par autochtone interposée, occupation par autochtone imposée. Ubwo mu Kinyarwanda umuntu yagereranyije avuga ati ni ukuza ugafata igihugu ariko ukoresheje abenegihugu ukagifatisha abanyacyo. Ariko nijye gituma rero nabo bamwemereraga kuza yamara kugera mu gihugu ndetse ataranageramo, bakagenda bica abantu bakeka ko bafite ubushobozi bose, abanyabwenge, abamudaferi, abapadiri. Abo bantu bose burya byari planifiye ko bagomba kubamaraho kugira ngo hatazagira umuntu ubangamira inzira yabo. Nicyo gituma rero Kagame yabikoraga uko yishe abasenyeri Gakurazo wapi, yishe abapadiri 70 ku Rwesero wapi, yishe abapadiri b'abazungu bari mu gihugu wapi. Bakavuga bati byose tuzabikuvura, ariko twebwe icyo dushaka ni ubutaka bw'u Rwanda, ni ubutaka bw'u Burundi, ni ubutaka bwa Kongo, nta kindi. Urumva rero abantu nk'abona kera bari bariho barabakoresheje gutyo
tipo niba ari tipo uriya muri esclave baramukoresheje oya muri histoire mu mateka ya Afrika hari abami baje bakoresha batyo umva rero reka ngushimire General Habyarimana ngira ngo ibisobanuro duhaye ku buhangange bwa Kagame naho buturuka ngira ngo badukurikiye barabishimye abari badukurikiye rero nkuko nababwiye twari kumwe na General BM Habyarimana Emmanuel nanjye muri studio za radio inkingi Bruxelles mu Birigeri Musabyimana Gaspard ngaho naho utaha urakoze General nawe urakoze cyane